Imana kumpamagara. Shaho nkaho uba wariburishije biba bimeze Narabuze bite? se burajya mve mu rugo mu nda nta n'ikintu kiri mpako nk'ababite mwebwe. Uzi kuko mu bantu nashakaga nawe maze iminsi narabuze uri uwa mbere. Wanshakiraga iki se nkawe Shaho kandi? Man, njye nzi kuko tuniga wari ufite ubwenge bwinshi. Ubwenge bwo ndabufite. Niyo mpamvu njye nkwemera kuko no ku bintu byo gupanga uri Wagize uwa ibihe mbere. bibazo se noneho? Sha njye buno mfite ibibazo kuko mu nda ubu ndumva ameze nabi kandi ndabizi kuko ufite Akumiro imipango karagura myiza. Umuntu nkawe ukuze gutya abura amafaranga, wagiye gukora igikarani cyangwa ikiyede. Ugize ngo Reka, ntabwo byavamo aho gukora igikarani, ahubwo reka nkwereke undi mupango mfite isi uza mu ikuzo. Ahubwo gukora igikarani wajya kwiba. Ariko njye njya kwiba se cyangwa wowe ujya kwiba? Oya, tukajyana kuko n'umupango Njye wawe. nkaba umujura cyangwa wowe ukaba umujura? Oya, twese tukajyana tukagera ku Twese tukaba abajura. Ubu njye mba umujura? Ii. Hakahari warasaze. Nese uri kubona muri iki gihe wakora Reka, ikirere? njye sinaba umujura, umbabarire, ibyo ngibyo byo ntunabitekereze. Njye Kandi uwo mupango umuntu wari nkawe, uwo. umuntu nkawe w'umusore gutya, ni gute wabuze uko ujya gukora ibindi bintu utabaye umujura? Uwo mupango wariwo twawukora. Ujya gukora ikiyede se ko nzi ko njyewe njya gukora ikiyede ngo ndi inyama yakwa se natera itafari, kandi amatafari ngenda yashora, nicyo kinambabaza. Aho kujya ahubwo uba umujuzi, akantu nakubwira, waba umunyamitwe man aho kujya Umunyamitwe? Nyine ukabeshya abantu nkanjye, ukababeshya ko ndwaye, ubundi nyine nkicazwa ahantu tukababwira ko ndwaye, bakajya baza bakaduha amafaranga, ariko bakaduha menshi, kandi njyewe wajya ufata menshi. Ubwo se nk'iyo mitwe twayiteka gute? Nyine njyewe ntabwo nakubwira wababwira buryo ki ndwaye imeze nabi, ubundi ukababwira bakaguha amafaranga bakanjyana kwa muganga. Ariko ntabwo mba umurwayi, ni wowe ubwo uraba umurwayi. No, no, Ntabwo no, ndagwara no. cyane ngo ndembe, nyine ndaba umurwayi ariko ntabwo ndapfa. Ntari ako kazi ko guteka imitwe ko nzi ko ibintu byanze, ntari reka tugerageze turebe nimba Twumvikane, niba duha 500 mfata turuwasi, baduha 1000 ubwo ndafata ngahe? Hajya wize imibare. Njyewe se ntubizi se ko nabagwa nyuma mu Ndafata ishuri? ngahe niba duha Gusa 1000? Ndafata ngahe? Urafata 200. Kubera iki se? Kuko ari wowe Ugabanyijemo kabiri. mutoya, kuko ari wowe mutoya. Wapi, ndafata 500. Nibaduha ibihagwe ninjye urafata menshi, baduha amafaranga angana turagabanya turinganyize. Ahubwo ndabona hepfo haturutse umuntu, ajye kugira ngo Ahubwo cyane kugira ngo Monster Records. Umva, umva, umva. Waze tukagira akantu tukubaza k'uruganda. Ni neza pe. Turi kubona uri mucuruzi udupfukamunwa, nta kintu wadufasha kuri uno Ese murwayi kabuno wacu. gahano yabaye? Uno murwayi yarwaye yarembye, twabuze n'amafaranga yo kumujyana kwa muganga, urabona nta kintu tubona. Hanyuma muragira ngo Inshuti mufashe yanjye. iki? Twagiraga ngo basi nimba muri utwo dupfukamunwa waraye wacurujemo, wapfa kuduha basi ukadufasha tukareba uburyo ki Hafi twamujyana nibwo mvuye kwa kurangura, muganga. ntabwo nari natangira kuzunguza gusa nyine nabasayidire nkunga, dore nta n'ubupfukamunwa Ubu se mufite. tuvuga ko nta kintu dufashije none? Reka, nta mafaranga mfite, ahubwo reka mbahe ubupfukamunwa bubiri. Ah, reka genda, agapfukamunwa si bwo karatumarira iki? Twashakaga Ko amafaranga. wakanze se wakanze? Nako pfa kutuduha twagira ikintu dusa. Saba ngaha mu murwaza ke. Sawa, ntayo. Nta mafaranga aguhaye mwa. Byahese? Cyane, nawe urinda Ugize ngo kubona ibintu byashoboka. Nese man, Baka amafaranga agiye gutumira ubupfukamunwa ariko n'ubundi se ko naguze. yari yigendeye? Agapfukamunwa ndaka, ah, mana yanjye, mwabaye utubundi mwebwe. N'ubundi yari yigendeye. Agapfukamunwa uri kubona ndakamaze ubu, ndagwaye, ndaremba, Ntaribi, ndititiza. ntaribi, None agapfukamunwa. Ntaribi, ndabona hari n'undi uje. Reka nze, ongera wigwaze muri miti neza kuko ibi bintu tuba tutabishoboye. Turagakweta, turagakweta, dore ifoto, dore ifoto, dore ifoto. Mama we, rengero! Dore ifoto, dore ifoto, dore ifoto. Mama we, rengero mwana! Mama we, mama we! Bimeze bite se mwana? Ni sawa. Uvuye he se? Mvuye mba nivuye gutarasa hariya hepfo. Reba man, umurwayi yaturembanye, yenda gupfa, basi wagira Ese nabafashe iki? Nyine uno murwayi yarwaye, nabuze amafaranga yo kumujyana kwa muganga nkanjye w'inshuti ye. Urabona ndi Nanjye kubona afite nabura. ibibazo birusha ibyanyu nabizuru. Ikibazo nari mpfuye kwitarasiriza mfite akajana niko napfa kubasahira. 100 gusa mwana, nasubiza 100 Ese ryajyana ko ariryo umurwayi kwa mfite? muganga. Ese ntajya mushaka nigende? Upfa kuriduha wenda tu. Sawa, mumwiteho. No, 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 no. Aguhaye angahe? 100. Ako mana, ako waba, ako ngo ni ijyanjye gusa. Reka, reka, turarigabana nese, uri kumva Uri byagenda. kubona nakuramo iki? Nta n'isabune yo kwicara. Nese man, aho kugira n'ubundi, reba ukuntu yari ameze, aho kugira ngo ajyane ubusa Nyine ubwo adusigire aho kugira ngo ubusa, uri ajyane kumva ubusa, ibintu ngira 100 byavamo. Ndaribika. Nese uri kumva byashoboka? Reka agenda, tugomba Ninjye uri kubigabana kubabara mu man. zanjye. Reba, ariko kwibarangura hano. Nese ntabwo ndi kuba nashoye Wowe umuntu. uri kumva uburibwe ariko bw'uburwayi. Wese Ariko wahagurutse uzi ko noneho ukagenda ukajya ariko uzi ko ubibabwira ushobora ukareba kurwara nimba ukanapfa. hari binyine, ndabona hari undi. Ushobora kwigwaza gutya Ndabona nkapfa. hari undi uje, menya ashobora kuba ari umukire kuko yambaye neza, yambaye n'inkweto nziza. Ntaribi, reka nze nkwereke ukuntu tubigenza. We turamukuramo menshi, ndamubwira menshi. Hakiri 100 nibyo uraribika. Icyo buribitse, uriya mukire turamukuramo igikapu cyinshi. Dore ifoto, dore ifoto, dore ifoto! Mama we, rengero! Dore ifoto, dore ifoto, dore ifoto! Uvuye se man? Man, mvuye hariya hepfo kabisa ubu ngubu, ariko nari ngiye gusura umuntu hariya ruguru. Urabona nkawe twahuye n'utubazo, umurwayi yarwaye, yarembye. Arwaye Basi ibiki se, man? wadufasha tukamujyana kwa muganga. Iyo twari turi kumwe mbona yituye hasi, nimba arwaye umutima nanjye simbizi. Cyangwa bamukubise imbavu barazimena. Wapi, umurwayi wacu yarwaye, yarembye rwose, dukeneye amafaranga yo kumujyana kwa muganga. None se mbafashe iki gi? Ushobora kudufasha ukaduha amafaranga yo kumujyana kwa muganga kuko yarembye cyane tuzi. Ayayaya, nyine urabona kuko uyu munsi nta mafaranga nitwaje. Nese ubinigawe yakaragishije imisatsi ukaba nta ntuza, nta n'amafaranga ugendana Gusa man? ikintu nagufasha, mu rugo hari amata, nasimbuka nkayabazanira noneho mukamufasha. Amata man, amata man, ku murwayi warembye cyane? Basi ntari bizamuka uyatuzanire turebe ko umurwayi Nta kindi ashoboye se? N'agakeke. No, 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 no. Kanya yahise akira se? Oh!